inshuti bakundwa nongeye kugira ngo dukomeze kirakigwa cyacu twari twatangiye ikintu tumaze kubona ugucika intege kwabaye kubera iriya karita y'igihumbi magana umunani mirongo ine na gatatu yatugwaga agatoki cyangwa se yerekanaga ko buriya buhanuzi bwa daniyeli w'igice cya munani mirongo cumi na kane by'imyaka ibihumbi bibiri magana atatu ko imyaka yagombaga kurangira mu gihumbi magana umunani mirongo ine na gatatu, ariko iyo karita noneho bwa mbere twabonye ko ngo yari yateje abantu kwanga umucyo birebana n'ubuhanuzi no guhiza imbago. Noneho aha ngaha tumaze kubona yuko nanone ikindi ukoze ni uko ibaye ahubwo nanone imbarutso cyangwa se itumye haba ishungurwa ryo gushyira ku ruhande ba bandi n'ubundi batari bakurikiye kuko batari bakurikiye n'umutima wabo wose Kristo nk'uko byari bikenewe. Noneho tugiye gukomeza turebe icyakurikiye icyo gihe cy'ishungurwa, nk'uko mwe twari twabimaze kubibona yuko iryo shungurwa ryakurikiwe n'uko abandi bari bashikamye, abo bashikamye baravuze bati ntibishoboka ahubwo umukiza wacu ahubwo tumutegereze kuza ko azaza. Ibyo ni byo byiringiro bari bafite, ko tumutegereze kuza ko azaza. Turabona ko ariko biri, tumutegereze kuza ko azaza. Ubwo ni ukuvuga ngo iryo cy'ishungurwa nubwo cyabaye cyo gucika intege, abacika intege ni babandi koko batafite gushikama. Mureke rero nanone twongere dusaba Imana ku bw'iki kigo tugiye gukomeza kureba uriya mwaka cyo gutegereza. Abamarayika b'Imana bavuye kutuba hafi, batwegere kandi badusobanurire mwaho uri mu mpande zitandukanye, nta bwanyu mugiye kugira ubwo bushake bwo kurushaho kubisobanukirwa barushaho gutera n'intambwe ku bindi bizakurikira. Reka rero twishyire imbere, dushyire mu maboko y'Imana. Turagera kugushima Data wera Mwami Imana yacu, turagushimira uburinzi bukomeye bubana natwe, kandi tukagushimira ibyo utugaburira by'umwuka bituma turushaho gukomera no gushikama mu byera wahaye itorero ryawe. Aka kanya turakuritse, abamarayika bawe Mwami batuye hafi, ndakushyira mu biganza Data, bene Data baratatane mu mpande z'isi, abakurikira ibyigwa aka kanya cyangwa se n'abazabikurikira mu biri imbere, abo bose Data bahabwe ibibakwiriye biva iwawe, ubagirire babone imigisha biva iwawe Data. Ngwino kandi ukunze kutuba hafi, twigishe turusheho kudusobanurira mu buryo nk'ubu Mwami uwo waduhaye. Turabigushimira, ubumye kuhabwa icyubahiro mu isi no mu ijuru. Izina ryawe ryubahwe hose. Turagushima Data, mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Ubutumwa bw'amarayika wa kabiri tubuhurije noneho tugeze kuri iriya ntambwe. Bari bageze igihe cyo kugira gute, igihe cyo gutegereza. Bamwe bakubiswe umukubuzo, nagiye kubyita umukubuzo, icyo kigeragezo cy'uko batari bashikamye, bakubiswe umukubuzo, bahisemo kugira bate, kwisubirira inyuma. Ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, message du 12e ange, temps et temps d'attente. Ubutumwa bw'amarayika wa kabiri ni icyo gihe cyo gutegereza. Icyo gihe cyo gutegereza, bari gutegereza kubera ko bo bagize baravuze bati twebwe ntabwo dushobora kuba dushobora gusubira inyuma, ntabwo twibeshya, ahubwo tuzi ko hari impamvu tugomba gutegereza kuza ko azaza.
ibyakurikiyeho rero nuko mbere gatoya ndabona imaje itari kuza yose. Muri icyo gihe cyo gutegereza hari amagambo mu mwanya nari nababwiyeho gatoya yo yerekeye n'ubuhanuzi bwa Abakuki. Twabibonye twarabyibonye ubushize, tugiye kubivugaho. Muri uko gutegereza babonye yuko hari ikintu batari gusobanukirwa. Muri uko gutegereza baravuze bati twebwe tugiye gutegereza. Muri uko gutegereza baza kubona amagambo avuga ngo mu by'ubuhanuzi dans les prophéties qui croyaient-ils s'appliquer au temps de la seconde venue du Christ, se trouvaient des instructions qui convenaient remarquablement à leur état d'incertitude et les encouragements à attendre patiemment avec foi que leur situation s'éclaircisse. Muri icyo gihe bari bategereje, babonye ko mu buhanuzi bwagiye butangwa ubwo ngubwo bwa Habakuki ngo tugiye kubabwiraho, babonye yuko harimo amagambo abafasha ko ndetse yagombye gutuma barushaho kongera gutegereza kandi bafite kwizera yuko umucunguzi wabo azaza. Ariko ibyo ngibyo noneho babibona bate? Babibona barebye mu butumwa ubwo butumwa bw'ubuhanuzi bwa Habakuki. Muri ubwo buhanuzi nyine ubwo bwa Habakuki igice cya kabiri umurongo wa 1 kugera ku wa 4 niho baje kubona yuko hari mu gifaransa ngo j'étais à mon poste et je me tenais sur la tour, je veillais pour voir ce que l'Éternel me dirait et ce que je répliquerais après ma plainte. L'Éternel m'adressa à la parole et il dit: écris les prophéties, gravez-la sur les tables afin qu'on la lise couramment, car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé et les marches vers son terme, et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira certainement. Le juste vivra par sa foi. Aya magambo ntabwo nashoboye kubona nyine nyabasomye muri Bibiliya y'Ikinyarwanda, ariko nawe umwanya muyisomera mu murayisomera Habakuki igice cya kabiri ku murongo wa 1 ku wa 4 baratubwira yuko ngo igihe uwo mugaragu w'Imana Habakuki yabaga nk'umuntu w'umurinzi yarahagaze ku munara ari kureba iby'Uwiteka aza ko ashaka kumubwira n'ibyo ashaka gusubiza ku byo yari kwibaza ku bw'amaganya yari afite. None ayo magambo rero bakumva bakayavuza bati ayo maganya ko twumva mbese natwe ajya kuba nka yacu. Noneho ngo bakayibuka ko ngo l'Éternel m'adressa la parole et il dit, yibuka amagana y'Uwiteka mu magambo ngo ati fata aya magambo yandika yashyire ku mbaho ebyiri, noneho bajya bahora bayasoma. Ibi twabonye ko ari bya bintu bihura nyine na biriya buhanuzi bwari buri kuri ya karita y'443. Noneho hakongeraho amagambo avuga ko ngo ubwo buhanuzi ni ubw'ukuri, ariko igihe cyabwo cyari igihe bwahawe bigomba kuzuriramo, kandi biri kugenda bugana ku mpera yabwo ngo ubutegereze kuza ko kuzaza, kandi ngo umukiranutsi azabashwaho no kwizera. Aya magambo niyo yarushaho kubakomeza, yongeye gukomeza bariya bose bari bavuga ati twe tugiye gutegereza. Amagambo yarabakomeje kuvuga ngo igihe koko kiri imbere, dutegereze
kuza ko azaza. Ariko twabonye ko bamwe bagize bate, bamwe bari bagize bate, babandi bari basubi bari mari inkurikizi gukurikira gusenda barakuye kubera ubwoba, cyangwa se bafite izindi impamvu zidashikamye zidafashije, abo bose bari bisubira inyuma. Ariko abandi bo bafite ukushikama mu ijambo ry'Imana, bavuze bati twebwe turizera neza yuko ibyo umucunguzi wacu avuga ari ukuri, iby'ijambo ry'Imana ryatanze ari ukuri. Turamutegereje n'ubwo itariki ya 20 y'uyu mwaka twagombaga gutegereza yuko aza nuko burangiye, ntacyo yabishobora kuba azaza, yose turabona ko agomba kuza. Ngaye kujya ari ubwo buhanuzi bwa Habakuki bwabayeho nanone kuri gusozwa kwa muri ya ikarita y'443 kwabaye ugusora kubwo buhanuzi. Ariko noneho bongera kubona aya magambo nanone abakomeza babwira ati ubwo buhanuzi bagenda bushyira ku nubwo ukuri kandi bagenda bushyira ku igihe cyabwo, bugenda bugera ku iherezo. Ariko noneho ntabwo bubeshya, mu butegereza kuza ko buzaza. Nicyo cyatubafashije rero kuvuga bati tugomba kubutegereza koko. Bakongera bati kandi umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Nibashikama mu kwizera koko, murumva ko icyatumaga bagomba gushikama ngicyo. None ikindi gikurikira nuko kuri ya katariki buri bumwe mu buhanuzi nanone bwagomba kubafasha. Hari ubuhanuzi bwa Daniyeli. Ubuhanuzi bwa Daniyeli kugira ngo abibuka uruhererekane twabonye muri myaka 2300, hari ahantu twabonaga by'umwaka 508, cya gihe amadini yose ndetse nako abantu mu buryo bwo kubaha Imana bose bemeraga ko ubupapa aribwo bushobora kuba bayobora abantu mu byo kuba kw'iyobokamana. Ibyo byari byabaye mu mwaka 508. Ariko noneho tukabona ko ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cyawo cya 12:11 bwo bwatubwiraga iby'imyaka 1290. Bafate birazanye mu musomera amagambo. Daniyeli igice cya 12 umurongo wa 11 niho batubwira ibyerekeranye n'iby'imyaka 1290. Ayo magambo akaba atwereka yuko ngo reka afate birazanye z'igikinye ntabwo nabira y'Igifaransa, y'Igifaransa y'Ikinyarwanda ntabwo ngifite, ariko ntabwo bimbuza kubaho muri make yuko cyo bitubwiye amagambo. Biratwereka neza yuko Daniyeli amagambo Daniyeli igice cya 12 umurongo wa 11 ndetse turaza gukomeza n'umurongo wa 12, ariko tube dusoma nyine wa 11 aho bagiye kutubwira yuko ubuhanuzi 12 umurongo wa 11 baratubwira gutya ngo reka duhere ku murongo wa 10. Baratubwira ngo plusieurs seront purifiés, blanchis et éprouvés. Les méchants feront le mal et aucun des méchants ne comprendra, mais ceux qui auront de l'intelligence comprendront. Abenshi bazezwa, bazashungurwa, bezwe ndetse banyuzwe mu bikigeragezo, kugira ngo ababi bakomeze kuba babi, kandi kwabo ngabo nta nubwo dushobora kubyumva gusobanukirwa na gatoya. Meya ko bazaba bafite ubwenge bo bazagira bate, bazasobanukirwa. Noneho ku murongo wa 10 baratubwira ngo depuis le temps où cessera le perpétuel et où sera dressée l'abomination du dévastateur, il y aura 1290 jours. Hari duhere myaka 1290. Iyo dufashira myaka 1290 tukongera kuri mwaka 508, turagenda tukagobura mwaka 1798. Muri mwaka 1798
ahangaha bari kutubwira ko noneho kuri mirongo cumi n'umwe bari kutubwira ngo depuis le temps où cessera le sacrifice perpétuel urugero perpétuel, igihe cy'ibitambo gihora kizajya gikurwaho, noneho hakaza ikizira cy'umurimbuzi kigahora cyimikwa, hazaba iyo myaka 1990. noneho ku mirongo 12 bakatubwira bati hahirwa celui qui attendra et qui arrivera jusqu'à 1300 et ngengane gatoya, hari amabare hano nibeshyeho gatoya nawe kiza utari ugomba guhagarara. Na uyu ni ukuvuga ngo kuva muri uriya mwaka wa kamite mikosora bitabatera rero ko dukomeza mu myihangane gatabanze bikosore. Anzi kapita bazanye kosoro gato ko ni n'importa kugira ngo ikintu badakusowe katera urujijo nuko kuva ngo none urugero rwa 12 ho bagiye kutubwira ko ngo bagomba gutegereza ari kugeza ryari, kutegereza kugeza mu mwaka, gutegereza kugera mu igihumbi, kugira myaka nyangane gatoya abakurikira kuri Zoom mahita mu ishusho neza kuko hari ahantu hari umubare nibeshyeho gatoya ngo nani ugomba gukosora. Kuva mu mwaka w'igihumbi noneho bagomba gutegereza imyaka igihumbi. Celui qui attendra et qui arrivera jusqu'à 1335 jours. Hahirwa baragomba gutegereza iminsi 1335. Turi kubona yuko kuva noneho kuva kuri ya mwaka w'igihumbi 798 kuva mu 1998 nitwongera imyaka 1335 biragenda biduhe uriya mwaka w'igihumbi 843. ariko noneho bakatubwira bati hahirwa abagumya gutegereza nanone bakageza kuri kiragihe. Nicyo bagiye kutwereka nuko babandi bategereje batagera n'arashungurwa bagiye kwemera kugera mu gihe cyo gutegereza. Turi kubwirwa ko ngo hari igihe cyo gutegereza kigiye kuzakurikiraho. Gatoya ishema maze nyirangize gatoya nikosore yose kuko kuzumu akatugeza
Okay, munyihanganirwa ndaje n'abatwagiye dukomeje. Twari tumaze kubona ubonye ko buriya buhanuzi buriya Daniel igice cya 12 umurongo wa 11 ari wamaze kutwereka yuko yabiranyira no mu mwaka w'798 ibya muri 798 mwibuke neza yuko ari cya gihe ubwa butumwa bwa marayika batatu butangira cyangwa se cya gihe cya nyuma kirangira. Ari no kuvuga ngo abo bagiye gutangira muri icyo gihe cy'ubutumwa bwa marayika batatu buri bwa marayika wa mbere, ni ukuvuga ngo abari muri icyo gihe nabo bafite amahirwe bagezeho. None bakatubwira ngo guhera icyo gihe harahirwa noneho abazageza ryari, abazageza mu 1843, kuko iyo ufashe iriya ubwo ni Daniel nyine 12 ni ukuvuga ko ifashe iriya myaka 1330 cyangwa se nabwo dufashe 508 tukongera iriya myaka 1335 mukoze iyo mibare ntabwo murabona ko bihita biduha uno mwaka 1843. Uravuga ngo abo barahirwa abazageza muri kiriya gihe. Ariko noneho nanone iyo dusomye uruvuga ngo guhera kiriya gihe agiye kuzagira n'ahandi twabonye uko hazagira bate hazaba cya gihe cyo gutangira gutegereza, kuko kiriya gihe twabonye yuko uriya mwaka 1843 muri cya kigo twabonye yuko gucika intege, twabonye yuko uriya mwaka kuri iriya tariki ya 20 ukurangira mbese kuri mwaka 1843 byarangiye ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatatu mu 1844. none bo ku itariki yari ikurikiyeho ku itariki ya 22 ariho handi babaye kwa gucika intege, ari handi habaye ryashungurwa kubera ko robonye wa mucunguzi wari bategereje batamubonye. Icyo gihe bo baratubwira ngo abageze icyo gihe barahiriwe, abageze igihe nyuma icyo gihe bagiye kugira bate bariye bagiye kugena muri kiriya gihe cyo gutegereza. Abadahiriwe nabahe babandi bahisemo kugira bate gusubira inyuma badashikamye bavuga bati kuko yena abanyatwara twaribeshye. Ariko abandi baravuga ngo mwebwe murahiriwe, mwemeye bigize bute, mwemeye gukomeza mukaba mugiye kugera mu mwaka w'1844. Ibirena twabonye babuhanuzi bwa Habakuki twasomye ko bwa tugira ngo mutegereze kuza ko bizaza. None n'ubuhanuzi bwa Daniel nabwo urumva ubuhanuzi bwatanzwe imyaka 600 mbere y'ivuka rya Kristo, nabwo murongeye buri kutubwira cyagiye cyo gutegereza. None icyo cyo gutegereza uri gutanga ahangaha uri kubwira abantu bati murahirwa mwebwe muzategereza nyuma y'uriya mwaka 1843. Iyo dusomye nanone muri Yesaya igice cyaho cya 30 ndumva n'umurongo wa 18, Yesaya igice cya 3 umurongo wa 18, naho tuhabona amagambo nayo afite uburemere, nayo yaza yuzuzanya n'aya ngaya atwereka yuko icyo cyo gutegereza kiba ari ngombwa, kandi ko gutegereza haba harimo imigisha kuko ngo bemeye gutegereza abo ni babandi batari guhungetwa no kuvuga bati batari gushidikanya ku ijambo ry'Imana. Bavuga ati ijambo ry'Imana twemeye turabona ko ari ukuri nta kubishidikanyaho. Ahanga ku murongo wa 18 ho noneho baratubwira ku Yesaya igice cya 30 umurongo wa 18 ngo cependant l'Éternel désire vous faire grâce et il se lèvera pour vous faire miséricorde, car l'Éternel est un Dieu juste, heureux tous ceux qui espèrent en lui. Bakatwereka ko abo ngabo bose barahirwa, abo ngabo bose bafite ibyiringiro muri uwo mwami bategereje, abo mutegereje bose barahirwa. Ayo magambo yamu yasoma mu Kinyarwanda kiza yena ko ni Yesaya igice cya 30 umurongo wa 18. Ubwo tubonye ko ubwo buhanuzi bwa Yesaya ubwo bwa Daniel nabura bwa Habakuki buri kubonemo amagambo yo kubakomeza, ariko noneho bongera guhuza nanone na Matayo nanone igice cya 25
ku murongo wa gatanu, aho bari bakobwa 10 bari bategereje iki? Bategereje umukwe. Uwo mukwe bari mu kumutegerezaho nuko habaye urusaku rwa mu gicuku ngo ruvuga ngo umukwe araje, nimuze tujye kumusanganira. Urwo rusaku rwa mu gicuku rwavuga ngo bajye kumusanganira nuko rwasanze kubera ko ngo bari barategereje cyane batinze, noneho bituma bamwe bari basinziriye. Muri uko gutegereza ahangaha turi kubona ikintu cyo ubwo butumwa nanone bwo muri kiriya gihe nyuma y'1843, muri kiriya gihe cyo gutegereza niho tuzabona none yuko habaye urusaku rwa mu gicuku, niho haza buriya butumwa nanone, kuko mu buriya ugusohora kuriya mugani Kristo yadubwiye nyine muri Matayo 25, kuko mwibuka ko ni umugani w'abakobwa 10. Uwo mugani hari bakatwereka ugusohora kwabo ko kirajya, ariko nanone ni buri kuduha icyo cyigisho kitwereka yuko nanone mu gihe bya nyuma nanone icyo gihe kizabaho. Gusa ikigo tubonye hari tuzageza kugera kugitsindagira, tuzabigarukaho kuri uriya mugani w'abakobwa 10 tuzagera tugarukeho. Ni ukuri ya mugani iyo turebye neza no kuvuga ngo bari abakobwa 10 ntabwo bari ntabwo bari mu binyoma. Abo bose bari mu ijambo ry'Imana, bari mu kuri. Ni ukuvuga ngo buriya butumwa bw'abakobwa 10 ntabwo bureba bandi bari mu nyigisho z'ibinyoma, ntabwo bureba muri bari mu mihango, ahubwo burareba abari mu ijambo ry'Imana, bahagaze mu kuri ijambo ry'Imana riri. Abo nibo rireba, abo ngabo kuko bari bategereje umucunguzi, bategereje umukwe. Iri ni ishungurwa rya nyuma. Murabona n'igihe rikuzira, ni ukuvuga ngo rikuza muri cya gihe bwa butumwa bwa marayika wa kabiri nabwo buri kugera ku iherezo ryabwo. Mwibuke neza yuko twibukiranye yuko nabwo ku butumwa bwa marayika wa mbere n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri, umurimo wabwo ni uwo kutweza. Uwo mucyo w'ubugorozi bwa marayika wa mbere n'marayika wa kabiri nubwo kutugeza kuri urwo rugero rukwiriye, kugira ngo noneho marayika wa gatatu we aza ari kuvuga ati abangaba barakwiriye, mbese bamaze kugera ku rugero rukwiriye kugira ngo bashobore kugira gukora umurimo bateguriwe. Nguko uko ubugorozi bwibutsa neza, nguko uko ubugorozi bukora, umurimo w'ubugorozi bukora. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwa marayika wa mbere, iyi ntambwe ya marayika wa mbere yo kwihana no kwizera umucunguzi, noneho hanyuma hakaza umurimo wo kwezwa. Nyuma yo kwezwa ngo abantu bagize bate, bamaze kugera ku rugero rukwiriye. Ngaho rero no kuri iyi herezo nyine aho ngaho batwereka ko abo bantu bari mu kuri bakora iryo herezo ryabo, niho uriya mugani w'abakobwa 10 ugaragarira neza. Bari mu kuri bose, ariko noneho ikindi kigiye kuzaboneka nuko agenda kugira bate, naho harabonekamo ishungurwa, kubera ko nubwo bwose hari mu kuri, ariko nanone hari abatariyeguriye Kristo mu buryo bwose bwuzuye, kugira ngo noneho bashobore kugira bate, bashobore kwezwa nyako. Abo ngabo nibo abakobwa 10, none ko abakobwa 5 b'abapfu, babandi batagize bate, batari bafite amavuta, bari bafite ubumenyi bufite, ariko noneho umwuka wera ntabwo wakoreraga muri bo. Impamvu utakoreraga muri bo nuko hari ibintu bimwe nanone bari baranze kuvaho, bagubye gutsikamira, bakafata ukuri bakakwemera, ariko umutima wabo bakaba bataragize bate, bataragutanze wose. Ngaho cyatumye, ariko icyo tubona iki, ni ukuvuga ngo abo ngabo bari mu kuri. Umukubuzo uzabakubita abo ngabo ntabwo ari uko banze ijambo ry'Imana, ahubwo bazakubitwa umukubuzo, kubera ko ijambo ry'Imana bararyemeye, bararibonye, bararyumvise nako, ariko ntabwo bigize baryemerera ko rishinga imizi mu mitima yabo ngo habone kuguhinduka nyako. Muri uko ngo bezwe, ntabwo bejejwe umwuka wera, ntabwo bemereye ko umwuka wera ubakoreramo ngo bahindure kuri byose. Ubwo hari bimwe birumvikana ko hari bimwe babaga bari baracitseho, ariko hari utundi dusigisigi babaga bafite banze kurekura.
dushobora bikaba bituma nanone icyo gihe bakugira ate bakunja kwitwa umukubuzo. Aho ngaho iki kihanga urwo rusaku rwa mu gicuku ubwo tuzabireba bizarebana n'ikigo tuzakurikiranaho kitwereka ibyerekeranye n'urusaku rwa mu gicuku. Ni ukuvuga ngo kwa gutegereza kw'aba abantu bagomba kuzagira ryari, uko gutegereza byari byo kubaza gutangiye ryari, kwatangiye kuri tariki ya 21 ku itariki ya 22 nabwo ku itariki ya 22 z'ukwa gatatu mu 1844 kuko ubwo bari binje mu mwaka. None icyo gihe bukazagira bate bukazagenda bakazagera ku itariki ya 22 z'ukwa 10 mu 1844. Ahangaha ni handi nyine ubwo turi muri wa mwanya w'ubu butumwa bw'abamarayika wa kabiri. Icyo gihe cy'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri noneho tukabona ko hariya butangiye ryari, butangiye twitamo umunsi wa mbere le premier jour du premier mois, umunsi wa mbere w'ukwezi kwa mbere. Ariko noneho icyo gihe cyose, icyo gihe cyo gutegereza kikazarangira ku munsi wa 10 n'ukwezi kwa karindwi. Umunsi wa 10 ukwezi kwa karindwi ari utubwira iki? Umunsi w'impongano, cyagiye umutambyi yabaga yinjiye ahera cyane agiye kweza ubuturo bwera, aho ibyaha, aho imbabazi ku ntebe imbabazi ziba zigiye guhabwa ubwoko bwose, babandi bose bihannye, babandi bose batagize bate batagize babaga mbese batari biyeguriye, bari gusaba imbabazi, nabo bari bibaza bategereje bavuga bati mbese koko turababarirwa, mbese koko twarihariye birakwiriye turemerwa. Muri icyo gihe cyo gutegereza n'umuntu tubwira ko muri icyo gihe cyo gutegereza ni hahandi umuntu aba agomba kuba avuga ati mfite ubwoba y'uko yenda hari ikintu gishoboka yuko kitihannye nawe ngisigaranye. Icyo kikaba cyatuma kubitwa umukubuzo. Mu ngiyo yanzira yo kwezwa, muri yanzira yo kwezwa ni hahandi ngo akana kariko kose ako wakwita ngo ni gatoya kuri wowe, ariko imbere y'Imana icyaha ni icyaha, nta cyaha gitoya, byose birangana. Icyaha ni icyaha, haba ari mu ntekerezo, haba ari icyaha kiri mu buryo bw'ibikorwa, icyaha cyose ni icyaha. Nizo mpamvu ngo n'intekerezo zacu zigomba kuba zigomba kuba ziboneye. Nyuma y'umurimo wo kwezwa, nyuma y'uriya murimo wa marayika wa kabiri, ni ukuvuga ngo umuntu ageze kuri urwo rugero rukwiriye, atari nta kintu nawe yahishubwe kuri we, nawe yiziho. Kandi no umwuka w'Imana uba udukorera nk'uko twabonye muri amagambo ari muri Yohana igice cya 16:8 kugera kwa 11, ndetse ushatse ahera kwa 7 kugera kwa 11. Niyo batubwira ko ngo umwuka wera utumenyesha iby'icyaha, ukatuyora muri nzira yo gukiranuka cyangwa mu nzira yo kwezwa, noneho bikatubigirana n'iby'urubanza. Aricyo itwereka yuko ngo umwuka wera uba ugomba kutwereka hari icyaha n'ubundi ushobora kukwereka kuri buri wese aba afite kwezwa ku giti cye. Hari icyaha umuntu aba afite kiba kimugose, satani yashatse gutsindagira, ariko none umwuka wera uvuga ati igatunga agatogeta ikintu. Ni ukuvuga ngo icyo kintu cyose kiba kigomba, cy'umwuka wera akweretse, icyo cyitwa icyaha. Uko rero kimwe kigenda kivaho, niko n'ibindi bishobora kugenda bigaragara gutyo kugera ubwo byose bishobora uba ufite umutima utagucira urubanza. Nguko wa murimo wo kwezwa. Ariko noneho ubwo murimo no kuvuga ngo turi kubona yuko uri gukorwa kuva ku munsi wa mbere, uriya butumwa marayika wa kabiri uri guhera kuri munsi wa mbere
w'ukwezi kwa mbere bikageza ku munsi wa 10 ku kiriya gihe nyine cy'iki kuri munsi wa 10 w'ukwezi kwa karindwi aricyo kiriya gihe nyine kiba cyo ku cy'impungano cyo buturo bwera ba buri kwezi. Ayo mugabo mwazayibona mubare w'indi bari mubare w'igice cya kangahe sinzi bari ngo ko nahitajya kubireba ko numva ntabwo nabiri si bo nabare w'igice cya urebye igice abarewi iki gice cyo wafata ibice byose nabahaye igice cya 10 igice cya 4 nabatwereka ibyo cyanye n'ibyo ubundi byo umuntu yahera we ushaka gufata igice cya 4 cyose ugakomeza ndetse hari ikindi gice kiri numva igice cya 4 ikindi gice ni igice cya igice cya 16 igice cya 16 cyose rero umuntu akagisoma cyose yabonamo ubwo busobanuro buhagije y'ukuntu ibyo byose bigomba gukorwa. No muri cya butumwa mareka wa kabiri n'undi tubonye ko buri guhura no buri mugani w'abakobwa 10 wa Matayo 25 icyo nawo niho tuzajya tukabihuza byo tukazabireba muri kigwa kizakurikiraho kirebana n'urugosaku rwa mu gicuku cyangwa se rukridomino aribwo none bizabihura n'iki no guha ingufu ubutumwa bw'amarayika wa kabiri. Ariko mbere kuko nubwo twavuze ngo kuriya gucika intege kwabayeho kwa mbere uko kuzakurikira kiriya gihe cyo gutegereza, icyo gihe cyo gutegereza tubonye ko kiriya gihe cyo gutegereza kirangirana na nyine n'iherezo ry'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri. Ariko none tukaba tubona yuko uguhabwa ingufu k'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri ngo bwabaye ku itariki ya 15 z'ukwa munani mu 1844 ubushize hari itariki hari itariki ya 11 ntabwo nari nabihinduye ariko itariki ya 15 ya 15 z'ukwa munani ndetse burane tubireba tuzabigarukaho neza kuri cya kigo gizakurikiraho niho tuzasanga neza yuko kura guhabwa ingufu byabaye nibyo bita minui cyangwa se mu gicuku. Wibuke yuko muri abo butumwa bw'abakobwa muri abo muri migani y'abakobwa 10 muri Matayo 25 batubwira ko ni mu gicuku nibwo umukwe yaje. Muri icyo gihe mu gicuku rero tureba neza wasanga ari ya tariki ya 15 y'ukwa munani irahura n'umunsi wa mbere z'ukwezi kwa gatanu ikaba izaba irimo hagati buri butumwa bwatanzwe burimo hagati yo yira tariki ye kiragiye cyo gutegereza cyose arafite. Tuzabona neza tuzabikuriza ku kibazo kizakurikiraho. Gusa ubwo icyo nagira ngo none mbereka nuko kuva kuri tariki ya 22 z'ukwa gatatu ngo nyine habaye kiragiye gutegereza kigiye ko habaye gukura gucika intege cyo gucika intege kwa kabiri kubaye kuri tariki ya 22 nibyo tuzabona impamvu kuki habaye gucika intege nanone kuki habaye kiri nanone undi mukuzo wabayeho kiragiye nubwo tuzabisobanukirwa neza. Ariko n'ikintu cyangwa umwe ari kuvuga ngo hari ikintu cyakiri twabonye kwibaza ngo icyo gihe cyo gutegereza d'attente icyo gihe cyo gutegereza mbese noneho ikindi nanone nyuma ya kiragiye cy'ubutumwa bwa marayika wa kabiri tuzi ko twinjira mu butumwa bwa marayika wa gatatu. Ndagira ngo mbibutse neza ko ikintu twakunze kubibaza none twagomba kwibaza cyari cyo kwibaza ngo mbese ubutumwa bwa marayika wa gatatu bwo igihe cyabwo buzahererwa ingufu n'iryari
ikintu tuzajya tubwire ko tukizirikane tukibazaho, ni ukuvuga ngo bari kutubaza ngo ni ryari ubutumwa bw'ibyahisho 18 buzagomba gutangirwa. Ibyo nabyo bagira ngo tuzabizubona nkanyujijeho gatoya kugira ngo twongere tubizirikane yuko n'ubutumwa bw'ibyahisho 18 nabwo bufite iki, bufite igihe cyabwo Imana ifite Imana yabugeneye. Urusaku rwa mu gicuku narwo iriya tariki yabwo nk'uko nababwiye iri mu mwanya wayo, ntabwo yari ifite kuba yavuga ngo iragira imbere gato cyangwa se iragira inyuma, byose Imana yari ifite ahantu yabishyize mu mwanya wayo. Ndongera mbibutse yuko ngo amateka yaba bene ubutumwa bwa Mirere cyangwa bene ubutumwa bwa Marayika wa mbere, abo ngaho ariyo komeza ubutumwa bwa Marayika wa kabiri. Ndongera mbibutse ko turi mu mucyo w'ubugorozi, kandi uwo mucyo w'ubugorozi nanone ukaba ariwo nanone uzongera kwisubiraho nanone mu gihe cya nyuma aho batubwira ko habukenewe ubugorozi, ndetse ubwo bugorozi hakazaba buruta ubwabaye mu 1844, ndetse ngo bukazaba buruta nanone imbaraga zaba ziburimo zaba ziruta izabaye ku gihe cya Pentecote, ku gihe kino. Ibyo tubizirikane kuko ni ibintu bikomeye cyane, kandi natwe birarushaho kutwigisha no kutwereka aho duhagaze ubu ngubu. Nuko rero ubutumwa ubwo turi kurangiza, mwibuke ko ubwo butumwa buri guhabwa ingufu bwa Marayika wa kabiri, nk'uko nabibabwiye ko bwabaye igihe cya minuit, credo minuit, cyangwa se ari byo bihurane no buriya butumwa buriya migani y'abakobwa 10. Uwitwa Samuel Snow niwe waje guha ingufu buriya butumwa bwa Charles Fish yari amaze yatangaga bwa Marayika wa kabiri ko Babuloni iguye. Ariko noneho kuri Samuel Snow icyo yaje akora, we yaje hari ikintu gishyashya ari yongeyeho, nuko we yagendaga yerekana amatariki nyayo. Noneho uko twari twabonye ko ubutumwa bwa Mirere bwo bwabaga bwaduhegera ko nta matariki bwabaga bwagize bute, nta matariki bwabaga bwakize. Ariko noneho kuri ubutumwa bwa Samuel Snow niwe atangiye gutangira kubona neza ko hariho ku munsi wa 10 ukwezi kwa 7 ko ari cyo gihe cy'impongano. Ahereye aho ngaho bituma nanone ashobora kugenda nanone abona ayo matariki, nibwo yabaze noneho avuga ati abona kuri ya tariki noneho igenda bikaba kuri ya tariki ya 22 z'ukwezi kwa 10 mu 1844, ko ari byo biri guhura n'umunsi wa 10 z'ukwezi kwa 7. Ariko nabyo ibyo ngibyo nanone bako tubona nuko ntabwo byabujije yuko nanone habaho irindi shungurwa naryo, kandi ryari rikwiriye, ryari ryarateguwe nanone nk'uko nanone ikigo cyagiye cy'intumwa twabonye yuko habayeho irashungurwa rya mbere, abenshi bakujya bakigenda bakanga Kristo. Ariko irindi shungurwa naryo ryari rigiye kuba kuri babandi, kuko twebonye muri Yohana igice cya 6 umurongo wa 67 batubwira ngo ukuntu nanone izo ntumwa bari 12 Yesu yabaje ati mbese nabo marashaka kugenda, baramubwiye bati none twagiye ko ari ufite ijambo ry'ukuri. Ariko abo ngabo nabo bagomba kugera icyo gushungurwa. Ishungurwa ryabo ryabaye ryari ubwo babonye umucunguzi wabo bamufashe, kuko nabo cyo gihe mwibuka ko bari bavuga bati nabo bari bazi ko nanone n'ubwo bwose Kristo bashatse kumwimika ngo umwami akaba yabyanze, ariko ibyiringiro byabo byari byo kuvuga ngo nanone tuzi ko ngo ari wo naza azima ingoma ya Dawidi akatwirukanira Abaroma. Ubwo nicyo barebaga. Murumva ko batari barumvise, batari barashobora gusobanukirwa neza n'iki na bwa butumwa cyangwa se wa murimo Kristo adukorera, nk'uko bwari bwarigishijwe mu butayu, bigishirijwe mu buryo bw'ihema. Abo ngabo nabari bumvaga ko bazagira ati azaza n'akabirukanira Abaroma. Abo bariya ba Petero, bari ba Yohana, bose zira ntumwa zose zari zumvaga ko nawe ari cyo bamutegeze. Ariko none babonye bamubambye, batubwira ko ngo bacitse intege bose babona ko birangiye. Ariko hari umwe gusa wagumye kujyana nabo, hatubonye ko hari Yohana wagumye kumuba hafi, kugenda kumukurikirana. Petero nawe warashatse kugerageza, ariko yabonye baratajya bavuga ati wari kumwe n'abari abantu nawe, kubera ko kwa kuntu atarakomeye, kwa kwizera kutari gukomeye,
yisubirira yahita avuga ati bya bintu birakomeye, ahita ahunga. Habayeho gucika intege kuri bariya bana none ba Mirere nabo, ni uko muri kwa gusubira inyuma twabonye ko hari 50,000 twari twabonye ubushize, ko hari 50,000 byari byemeye gukomezanya nabo, ariko ibyo 50,000 nabyo iriya tariki ya 22 igeze, 22 z'ukwa 10/1844, iriya tariki nayo igeze, nabo ngo barubamye bagwa hasi bose. Ibyo 50,000 byose byasubiye inyuma, hasigara abantu bake cyane barira ku ntoki, 1, 2, 3, 30, 10, 20, 30, 40, 50, hasigara abantu 50. Murumva iryo shungu ukuntu riri rimeze. Abantu bari bemewe ubutumwa, abantu bari bashatse kumva ubutumwa bwa Mirere ku butumwa bwa marayika wa mbere, twari twabonye ko byari 1000 bigera muri 200, ariko ku bw'ubutumwa bwa marayika wa mbere kubwanga 150 byisubirirayo. Abakomeje ubutumwa bwa marayika wa kabiri bari 50,000, ariko nabo noneho kuri yashungurwa rya kabiri hasigara bangahe? Hasigara abantu 50 gusa bonyine. Bese murumva ukuntu iyi nzira turimo y'agakiza harimo ishungurwa rikomeye. Mbese turi kubona ukuntu ari amagambo tubona muri Yohana nako muri Matayo igice cya 11 umurongo wa 12 tuvuga ngo ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi ngo intwarane zibugishanyemo imbaraga. Mbese turi kubona ukuntu intambara duhanganyeho na Satani ayitoroshye, ko ahubwo isaba ko tugomba kuba dufite kwamatana cyangwa se dufitanye isano nyayo na Kristo. Ibyo 50,000 byari biri mu kuri, 49,950 nabo babaye ibyababo mu bakobwa 5 b'abapfu. Nuko bari mu kuri bwose, ariko ntabwo bari barigize biyegurira Kristo mu nyakuri, ahubwo nabo barashungura. Ibyo tuzabisuzuma, tuzabigarukaho mu kigo tuzakurikizaho, tuzareba neza ibyerekeranye na kiragiye ndakora guhabwa imbaraga ibiya byatugaminwe. Tuzahita dukomeza tukareba neza na ririya shugurwa rya kabiri, tukabona uko byagenze neza. Tuzabibona neza, ahubwo tuzabashaho kubigimbikaho cyane, turusheho kubona ubusobanuro bwimbitse bwa biriya. Ariko murabona ko bene data ntabwo ari ibintu ntabwo byoroshye. Birasaba kugira ngo twiyegurire umukiza wacu koko tudajegajega. Ni intambara turwana buri wese ku giti cye, ariko bigasaba kugira ngo dushyigikirane kandi dusabirane. Amasengesho yacu tuyatura Imana, ariko dusabirane bagenzi bacu kugira ngo bashobore nabo gushikama. Ngiki icyo twakwita kuba umurinzi wa mugenzi wacu, ni ukumubwira aho tugeze, ni ukumwereka aho ijambo ry'Imana rituganisha, ahasigaye tukamubwira tutugere icyerekezo, dukomeze tugere mu cyerekezo, tukagenda tugana aho Imana dutegurira, tukemera kwemera umucyo wose. Nk'uko turi kugera tubibona, nuko itariki runaka, igihe runaka Imana hari umucyo uri kugenda itanga. Uwo mucyo niba ugiye uje, tukamenya ko ari umucyo Imana yaduhaye, tukawakira, tukemera kwezwa nawo. Naho igihe hari gushidikanya, ngize ingorane zimuka, nuko haza wa mukubuzo, abantu ukabona baraguye. Ibyo tuzayibona tubitegereze gatoya, tuzareba neza irangira ry'ubutumwa bwa marayika wa kabiri, cyangwa se irangira ry'uriya murimo wo kwezwa uko biba bimeze. Tuzabona n'ingero zimwe z'abahagarariye mu murimo, nk'abariya twabonye ba Mirere, bariya ba Josiya Rici, n'abariya abandi
n'abandi benshi bagiye bari bahagaze mu kuri, tuzabibona neza, tuzabona ingorane ziba zihari, cyangwa batubwira ngo inyenyeri zabaga zimuritse, ariko ngo hari igihe noneho za nyenyeri zizimuka zibura. Bene data, tuzirikane yuko ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa kandi buharanirwa imigisha n'imbaraga. Kwamatana na Kristo bisaba kwitanga, kwiyanga, ngo ndetse tukitambaho ibitambo, kubera ko ngo cyangwa nkuko nayo twabonye mu gihe cy'akarengane, ko akarengane kaba kugira ngo kagire gate, kugira ngo turusheho kwezwa, kugira ngo izahabu itandukane n'inkamba, nk'uko izahabu ye kugira ngo ishobore kwerezwa, kuvanwaho imyanda yose, gusukurwa neza, ni ngombwa ko banyuza mu muriro. Ngaho twitegure gushikama mu bigeragezo byose uko byaba biza, uko byaba bimeze kose, dushyire ibyiringiro ku mucunguzi wacu. Uwo murimo wo kwezwa, nongere mbasubiremo, umuntu ku giti cye yumve icyo umwuka wera umubwira, aho umutungiye agatoki ku kibazo runaka, ku cyaha runaka, umuntu ashobora kuba yenda arushaho kuba yagumya kukisigasira, ahubwo bivuga ati data ntabara nkurubeho uyu muzigo. Bityo no nk'uko kwezwa ni urugendo turimo. Reka turekere aha ngaha, ubwo tuzakomeza kuko tuzakomeza tureba kuri kiriya ruriya rusaku rwa mu gicuku, cyangwa ari byo bihura no kura guhabwa ingufu kwa marayika, kuri ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Imana igumye kubana natwe, igumye kubafasha aho muri, igumye kubongerera ibibakwiriye, kugira ngo uko tuzagenda twirushaho kugera imbere, tuzarushaho kugenda duhabwa imbaraga. Ndabarabutsa rero mwese ndabari nkurikiye, ndi kubabona kuri Facebook. Ubwo nk'uko bisanzwe biri, iyi video nirangira ubwo ndahita nyubakira ari nye, kugira ngo namwe muzafate umwanya wo kongera kubisubiramo, kugira ngo mushobore kongera gusobanukirwa neza uko ubutumwa twiga cyangwa twigishwa bugomba kutuyobora. Mureke rero turangize dushimira Imana kubw'ikiye kuri aka gahe keza. Data wera, Mana yacu, turagushimye kandi turaguhimbaza kubw'urukundo n'impuhwe tugirira bw'aka kanya keza watugeneye. Turagushima Umwami ku bw'aya magambo adukomeza twereka imitego cyangwa se ingorane ziba ziri muri uru rugendo, ariko ukaba uduha ibyiringiro y'uko abakwishikamije bose Mwami bazagira amaherezo meza. Ndasaba Data nkwinginga kugira ngo aba bose bakurikira ibyigwa bari mu mpande zitandukanye z'iyi si, abazabikurikirana se mu bihe biri imbere bose Mwami, bose uzagumye kugira imigisha kuri wowe, bazagira imigisha kuri wowe, kandi ari wowe uzagumya kubakomeza, ari ugumye kubaha umushikama, kuko tuzi ko ibihe kubiri kurushaho kuza bidusatira. Duhe Data gusobanukirwa n'iyi nzira yo kutweza, iyi nzu yo kugira ngo turusheho natwe kukwiyegurira bikwiriye, ntituzabone igaragare nk'abari abakobwa b'abapfu, ahubwo tuzagaragare nk'abari abakobwa b'abanyabwenge, bo bashyize ibyiringiro kuri wowe, ndetse bakemera guhindurwa n'ijambo ryawe. Nidutuyobore kandi tumenye, tugukunde, tugukorere, mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Ubwo rero tuzakomeza gutaha tureba ibyara urusaku rwa mu gicuku, uriya mugani w'abakobwa 10, nk'ubu tubonera ukuntu uhura uza nanone ubuhanuzi bwabo bugasohorera muri kiriya gihe, ndetse tukaba tuzi ko ari ubutumwa n'ubuhanuzi buzakomeza, kuko ubuhanuzi butubwira ko n'ubundi uriya mugani n'ubundi niwo uza nanone mu gihe cya nyuma cy'ishugurwa rya nyuma.
washaka avuga ko ariho niho wa mukubuzo wa nyuma ugaragara. Yego rero tuzabikomeza ubutaha, Imana ibuye kubafasha.